industry, and is Mr. Prem Kumar, and he told me one thing, Rudresh, you need not to do this business. I want you to know this business first, and we have one liquid nutrition product. First you use this. If you feel good, then we will think of the business. That was my initial stage. hanyuma umugabo wanzaniye aya makuru ni umugabo witwa Prem Kumar arambwira ati oya ibya business bireke by'amafaranga uberetse ntitunabivuge wowe yifate produit uyikoresha uyinywe ni kugira umumaro ukayibona impinduka mbese umubiri wawe then tuzavuga iby'amafaranga nyuma hanyuma arabifata. Then I started using same iPulse. Actually it is in India iPulse, and in America and Africa it is iLink. And I had piles problem, and doctor suggested me to take operation. I was actually feared. Then I consumed around 10 bottles around 3 months. But initial 3 days when I consumed this product, whatever the blood is coming in my motion, that is stopped. And I got a confidence of this product. And 3 months I completed, and I went to doctor, and I was shocked because doctor was telling that, he is my family doctor, he was telling that, Rudresh, your piles is cured. What is the medicine you have taken? Then I told, no, I didn't take any medicine. My American friend has given this, and I used this. And he told, wow, Rudresh, you should continue this. So like this, I started this business. Yes. So hari indwara nari mfite ariko ivuga ko ntabwo ndi kwivura neza urumva pressure, blood pressure. You have what condition? Piles. Piles. Piles means, see, if it's coming here, we can't sit. Oh. Okay. You know that? Yeah. Piles, fistula. So there is a very dangerous disease. It will be coming in the side, in the anal side. If it comes, no, it will be like bubble, Yes. and we can't sit. And if we do the surgery, we have to take 3 months rest, and we should always stand. Okay, ni ibibyimba biza mu kibuno urumva ku buryo iyo wijemo udashobora kwicara. Ari umuntu nanjye nzi wabirwaye. Urumva ngo ni indwara mbi cyane niyo babibaze gumara amezi 3 uri mu buriri udashobora kwicara ugahora uhagaze cyangwa uryamye. Amezi 3 uruhuka nyuma yo kubagwa nyine. Iyo niyo ndwara yari afite rero. Hanyuma afata nyine iyo produit mugenzi we uba muri Amerika, uwenda ariko muri Amerika yari amuhaye yitwa Ipasi, ariko ni nka version ya Ayurveda yo muri Afrika. Urumva hanyuma arayifata aratangira kuyikoresha ayimara amezi 3 ayiriho. Nyuma y'amezi 3 ngajya kureba umuganga uvura famille yabo aramupima araje ambwira ngo ni ibiki ko tubona indwara yawe utarabazwe kandi indwara yawe yagiye. Urumva arambwira ati sinzi ibyo ufata, aramusobanurira nyine umuti yahawe n'umugabo wa muri Amerika, arambwira ati sinzi ibyo ufata ariko ibyo ari byo byose ukomeze ubifate kuko byaragukijije. So now, I will give you 1 minute. I will brief what Terry sir has told. See, very simple. This business is very simple. You need not to complicate. See, outside, pollution is there. Water pollution, air pollution, noise pollution, radiation pollution, including food pollution. And we can't control it. But what we can control, we can think whatever the food or whatever the drink we can take inside, we can think twice whether we should have or not, and that is the only control we have nowadays. Ati uko agiye gufata ibyo nanje kuvuga abishyire mu ncamake mu ijambo rimwe. Ati uko biri kose bishaka kutabishaka hari pollution cyangwa ibyo hari atwise ngo ni guhumana kw'ikirere kw'amazi ko ubuturutse ku rusaku uturutse ku kurahari ubanye nako. Ati ibitera iyo pollution ntushobora kubikontrola wowe, ntuhagarika ziriya nganda, ntuhagarika biriya byose twavuze. Nta bubasha, ariko ikintu kimwe cyonyine ufite ububasha ni icyo ushyira mu nda cyangwa ushyira mu mubiri wawe cyarinda umubiri wawe izo pollution cyangwa uko guhumana kw'ibyo byose. So according to WHO, World Health Organization, what it says in one of these journals,
if you are ready to consume 3.5 kg of organically grown different 15 fruits like exotic, rarest, anti-sugar, anti-cancer and antioxidant fruits, you need not to consume Ayurveda. But literally, practically, we can't consume 3.5 kg whatever the fruits regularly, but we can have 60 ml of Ayurveda to for our well-being. ubundi hari ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe ubuzima ibyo bita OMS cyangwa World Health Organization twaryumvaga cyane muri iyi minsi y'icyorezo. Urumva ngo ryavuze yuko ryasohoye jano ivuga yuko kugira ngo umubiri wawe ube umwana ubuzima buzira umuze ni uko ugomba gufata byibura ibiro 3 n'igice by'imbuto izo bita exotic zigirete zirwanya kanseri, zirwanya ibiki, zirwanya biriya. Hanyuma ukafata izo mbuto zera ahantu hatandukanye kandi ugahora uzifata mu gihe udacikirije. Ariko si cyo wabishobora, ninde wabishobora by'ukuri. Rero izo mbuto ntabwo kandi zihinzwe mu buryo bw'umwimerere. Muri iki gihe imbuto nyinshi ntiwabona muri Amerika y'Uburayi ni ibintu wabongeyemo amafumbire mvaruganda. Kikera mu kwezi kumwe, kikera mu byumweru bibiri, ariko kidafite umwimerere n'ubuziranenge. Urumva? So avuze ngo ibyo kutabibona uyu munsi hari Ayurveda noneho yo ifite amoko ageze kuri 50 harimo za mbuto bakuzanye barazipedereza bazishyira mu icupa rimwe. What we are telling people outside from us is, we are not dealing with any medicine industry. People forgotten to take good food nowadays because of food pollution, and we are telling, and it is our responsibility that we are telling, we are not selling this product, we are telling to the people that to have proper nutrition. For example, if you regularly drink 30 ml in the morning before food and 30 ml morning before food, in the evening, and if you consume 60 ml per day, it is equal to 3.5 kg organically fruit consumed, and whatever the nutrients you get, proteins, vitamins, polyphenols, fatty acids, omega fatty acids, micronutrients, macronutrients, trace elements and minerals, you will get it in 60 ml. We can't have the fruits, we can have this drink. Uyu munsi turavuga tuti noneho wowe niba ubishoboye fata 30 ml cyangwa mililitiro 30 mu gitondo, mililitiro 30 mbere y'ifunguro rya gitondo, ufate mililitiro 30 nimugoroba, mililitiro 30 mbere y'ifunguro rya nimugoroba, urabona bya biro 3 n'igice bya za mbuto utabashije kubona ku isoko ryo mu Rwanda. Urumva kubera iki muri izo mililitiro 60 ufata buri munsi harimo ibintu byose umubiri wawe ukeneye, harimo amaproteine, harimo amavitamine, harimo za myunyungugu, harimo za carbohydrates, harimo amamicronutrients, harimo bya bintu byose antioxidant, harimo bya bintu byose bidetoxifia n'ibindi byinshi. Intungamubiri ubusanzwe Imana yashyize mu bimera bitaboneka mu Rwanda no muri izo mbuto byarajwe byose bishyirwa mu icupa rimwe ngo bifashe umubiri wawe. So finally, if I talk about the product in one sentence, as a scientific background, I will tell you, I will put it like this. Man, God has created human beings as fruitarians. And being a fruitarian body, we are not having fruits. Except fruits, we are eating everything except fruits. But whatever the heart, kidney, liver and the entire bodies only depend on fruits actually. That is why we humans bound to get some diseases. And what is the solution? Drinking regularly Ayurveda is the solution. So Imana uburyo yaturemye ni ukugira ngo tubeshweho n'imbuto. Ikintu cyonyine gishobora gutuma hari amorgane avuze cyangwa ibice by'umubiri, impyiko n'umwijima n'ibindi, igishobora gutuma bikora neza bikiri mu mbuto. Ariko se ni bangahe bakoresha imbuto hano? Ni bangahe bafata ziriya mbuto zose zivariye zirimo intungamubiri zibasha nyine gusustaininga ziriya organe? Ni bangahe? So iyo utabashije kubigira rero niyo mpamvu
iyo bita ngo food supplement ni ukuvuga inyunganiramirire. Bazana iproduit irimo yunganira imirire utabasha kubona cyangwa imirire yawe ituzuye. Iyo ufata ayivedi buri gihe mu gihe gikwiriye ubona za ntungamubiri ukabona mu biryo byawe. So what is Ayurveda? If I put it finally in one sentence, Americans are regularly using and they are loving it and business is prospering. And it has reached Rwanda in East Africa and it is in our hands. So it is like an angel from all the way from America. That is, I can say. And the next thing is that, see, if you go selling this product, you may fail in the field. Once Jesus told, wherever you go, be a blessing rather than blessed. In the similar way, if you are going for a serving mentality, if you are going for I am giving you good food to people, if you are going for a good intention, you can prosper in industry. Muri Amerika ho niho yabanje kuko ni nayo ikorerwa, bo barayikoresha, babonye impinduka izana, babonye uburyo ifasha umubiri, kandi ho na business iragenda neza muri Amerika. Rero aravuga ati iyo winjiye muri iyi company ufite imyumvire ikwiriye, atanze urugero ngo Yesu yaravuze ngo mugende mukorera abandi ahubwo ntimutegereze gukorerwa. Iyo winjiye uzi ngo ngiye gufasha abantu kugerwaho n'ubuzima bwiza, byanze bikunze ntushobora guhomba cyangwa kunanirwa kugera ku ntego wihaye muri iyi company. Ayurveda has more than 51 ingredients. It is like that, it is like this, it will give some results and all. You need not to tell to people. You just find your like-minded friend or relation. You just recommend this product and ask them to drink first. Don't emphasize about the business. Once they consume this drink, they will come to you to know this business. Ati singomba gufata umutwe biriya bimera byose uko twabivuze ko ari 50 ngo bigize Ayurveda. Ntabwo ari ngombwa rwose. Cyangwa kugenda ubwira abantu bigizwe n'ibi ubivuge ku murongo. No, shaka umuntu mubyumva kimwe, shaka inshuti yawe mubona ibintu kimwe, ubwira ati iki kintu cyagufasha. Nagifata ubwe azakuzanira ubuhamya, ubwe azakubwira ati uziko iki kintu cyamfashije iki n'iki. Ubwo buhamya nibwo uzakoresha nk'igikoresho cya marketing, noneho ugende ubwira abantu bahuje ibibazo nawe cyangwa uhuza n'abantu bafite ibibazo nk'ibye, hanyuma ubashe gukura mu bucuruzi. So you drinking this product and you are feeling good and you are just sharing. So is it a new industry or is it a new job? No. Every single day we are doing outside. I will go to one hotel, I will have food, I will feel good, I will refer to somebody. I will watch one movie, I feel good and I will refer to somebody. And I will go to one shopping mall, I will buy some suit and I feel good and refer to somebody. But there we are not getting any incentive or any benefits. But if you do the same thing in the Sviva, you can earn in dollars. Ati uyu ntabwo ari umwuga mushya, ntabwo ari akazi gashya tuje gutanga, ntabwo ari ikintu gishya gitangiye. Ni ibintu dusanzwe dukora ariko tudahemberwa. Ujya muri hoteli nziza bakakwakira neza, wataha ukayibwira abagenzi bawe ngo bayigane. Ujya muri shopping mall cyangwa muri supermarket nziza bakakwakira neza, serivisi nziza, ugaha neza, ukaguramo suti nk'iyi, wataha ukabwira mugenzi wawe uyikeneye cyangwa ugiye kurongora akajya kugura aho baguri. Ujya ahantu hatandukanye baguha serivisi nziza, ariko bo ntabwo bakwishyura, nta komisiyo baguha, ntabwo bakwishyurira ko wabohereje abantu. Ariko hano iyo ufashe Ayurveda ukibona impinduka, ugasharinga amakuru cyangwa ugasangiza abandi amakuru y'impinduka bibonyeho, hano tuguhereza igihembo n'amashimwe. So finally, if I conclude this session, I trusted company, I trusted this Ayurveda product, and I trusted my sponsor who introduced to this business, and because of that, in the year of 7 years of span in Indus Viva, I could able to earn nearly 5 crores in Indian currency. I don't know. It is like $85,000, I think. I don't know. I'm not sure.
I'm leading a celebrity life here. I'm having 3 cars including Mercedes-Benz. I'm having 3 villas worth 2 crores. And in my family, I could able to afford food, accommodation, education and all around 20 people. I'm very much responsible. And if we are responsible like that, this business will work for you. Arwa munsoza rero iki gice munyemerere nanjye natangiye nkamwe ngirwa amakuru ngayo muri guhabwa none umwaka wa mbere nayigiyemo niyemeje nakoreye yajyaga gushyira kugereranya n'amadolari asanga ni ibihumbi bigeze kuri 85 by'amadolari yakoreye mu mwaka wa mbere yinjiyemo uyu munsi aho ngeze ati ndi kubaho ubuzima bumeze nk'ubwa byamamare twigo tubona ku mateleviziyo cyangwa ku ma YouTube urumva ati uyu munsi mfite imodoka 3 harimo Mercedes-Benz nshya uyu munsi mfite villa 3 villa ni amazu meza tubona za Kagugu na za Nuzaba afite nivo nk'eshatu kandi ari zo guturamo ibyumba 7 sarengiye 8 izo nizo bita villa so afite 3 muri zo avuga ngo ndi umuntu responsable mu muryango wanjye mfite abantu barenga 20 nishyurira amazu nishyura ama minerval umuryango wanjye avuga ngo niba nawe uri umuntu ushaka gufasha umuryango wawe muri ubwo buryo iyi niyo business yawe. So I don't know whether you are going to understand this or not. What in Africa, you can name any famous actor, you can name any famous footballer, any celebrity, and what the lifestyle they are having, the same lifestyle I am having in India. Because of this great opportunity. And the same opportunity in front of you, it is not like only selling the products, it is not like only making a team and all. It is like if you have a powerful reason why I am on this earth. If you are unique, if you believe that I am a unique creature, I should do something to my family, and this business will work for you. Ati ushobora kumbwira izina ry'icyamamare icyo aricyo cyose yaba ari umukinnyi w'umupira runaka cyangwa muri siporo runaka muzi hano uzwi muri Afurika yaba ari umuririmbyi runaka yaba ari umukinnyi w'amafilime runaka muzi ubuzima bari kubaho nanjye nibwo ndi kubaho mu Buhinde kubera iki ntago ari uko naje nkurikira amafaranga naje mfite impamvu naje mfite ibyo bita goal nawe niba uri umuntu ufite intego ushaka gufasha umuryango wawe cyangwa ushaka gufasha itsinda runaka ry'abantu bari mu bibazo imfubyi cyangwa iki iyi business niyo yawe kandi ntushobora guhomba uri umuntu ufite intego. So finally I just saw now it is in dollar, you can convert in Rwandan currency. $636,927. $636,927.4. So this is the amount I earned in Indus Viva in the span of 7 years. Mu gihe cy'imyaka 7 maze muri iyi company dore umubare maze guhembwa ibyo bita total income amaze guhembwa muri company na yangaya mu myaka 7 amaze muri company. So if I can achieve, you can also achieve, but if you want to do this business, don't think about $250. You know, in Rwanda, you just tell me any one just completed 1 degree, yeah, PUC, yeah, 10th, whatever, 12th. How much you can expect here as an employee? Around $100? I don't know, 400 at least. For yeah. $400. Yes, undergraduate. Yeah. $400 only can expect. And don't think about $250. Somehow make an arrangement, be a part of this, and bring all your friends and relations. I am here. The living testimony, I am here. And I can convince, even if he is cleaning a toilet cleaner up to CEO, I can convince them because I know only Indus Viva, I don't know outside market, I am expert here. Avuze ngo simbizi nzi wenda amashuri ufite ushingiyeho uyu yambazaga ku muntu wenda tuvuge warangije universite hano mu Rwanda
abafite umushahara w'amafaranga ageze kuri angahe tugenda ari umukozi wa leta around aho ngaho 400-500 gusubira hejuru. Urumva avuga ati simbizi umuntu muzira cyangwa nawe ubwawe ntukeneye kumwemeza cyane, munzanire genda umuhamya buzima, ni ubuhamya bugenda. Kubera iki? Nshobora kwemeza kuva ku muntu ukora isuku muri toilette kugeza ku CEO wa company ikomeye, nshobora kumwemeza aho naturutse naho ngeze uyu munsi. So umunzanire muri kigende hano mu Rwanda, hanyuma ngwereke uburyo ugiye gukora business. So finally I am going to conclude this. You people are youngsters, please listen this carefully. I am giving you data. In Africa, before Corona, that means pre-Corona, unemployment ratio was already worst. That you know that. After Corona, now it is post-Corona, if I talk, it is now even worse. So what it means? It means our youths are wandering here and there, no jobs available outside, they are struggling for hand to mouth, and the thing is very pathetic outside. And the people like us, we have to change our thinking. So somebody was asking yesterday, Rudresh, why are you in Rwanda? That one Indian fellow is asking me, why are you in Rwanda? I just told only one thing, that I am not here to sell Ayurveda. I am here to change Rwandan youth mentality. Once if you change your mentality, you can change all Africa, I can say. Okay, avuze ati mbere yuko covid izaja, mbere ya corona dera hari imibare ya kutagira akazi cyangwa ubushomeri nayo yari yoroshye. Abanyeshuri benshi basohoka mu mashuri y'abisi n'ibanga bahita babona akazi, ubushomeri bwari buteye ubwoba. Noneho hajemo corona, kuko n'abari bagafite abatarasezerewe bagabanyijwe umurimo, bagabanyijwe imishahara. Urumva avuga ati uyu munsi hari urubyiruko, abantu benshi mu rubyiruko bari ku iterambere cyangwa bari kuzerera nta mirimo, bakorera uturaka twihisha n'ikize, bakorera icyo bita hand to mouth. Hand to mouth cyo kuvuga gukorera ay'urubyiruko, gukorera abanyakapisi niba ariko ntabindi. Urumva bavuga ati rero aya ni amahirwe. Umuntu ejo yarambajije ati ese uri hano mu Rwanda gucuruza imbere cyangwa kwamamaza imbere? Abavuga ya ntabwo gucuruza imbere cyangwa amafaranga, ni hano guhindura mentality, imyumvire y'urubyiruko rwo mu Rwanda n'ibyo cyangwa. Urumva if you approach this business to somebody, for example your relations or friends or whoever it may be, so ultimately you or your friends only can tell, only one rejection can tell in Africa, that is, I don't have $250. Only you can say only one reason, I don't have, I am very much interested, it's very good, Ayurveda is good, everything is very good, Rudresh is good, but I don't have $250. Now my question is that, when you people said that I have money, being a indigenous people from our childhood, we used to say that I don't have money, I don't have money, I don't have money, and we become habit. And I am here to change that bad habit. And if you can change that habit now, and if you can change others' habit now, you can be successful life. Twatwara abayeho afite cyangwa yarabaye ingeso no kuvuga ngo nta mafaranga afite, umuntu kubikije nta mafaranga afite bakubwira ngo amacupa ne muri indazira cyangwa kugura Ayurveda kugira ngo winjire, ukavuga ati ibihumbi 250 n'amafaranga menshi cyane, nta mafaranga afite. Urumva ni ingeso biba byarabaye imitekerereze igoramye muri ubwo buryo, nk'umuntu wo muri middle class cyangwa wo muri ibyo bita class moyenne, umuntu wo muri kiriya cyiciro cyo hagati, abadakize cyane kandi ntibakene cyane, kiriya cyiciro kirimo abantu benshi. Urumva ari ibintu wakuze uvuga byabaye n'ingeso. Ndi hano no guhindura iyo kamere, ndano guhindura iyo mitekerereze, ndano guhindura izo ngeso zigukenesha. I am going to challenge you one thing. Right now I am going to give you $250.
You just show me one opportunity outside and it should be legal. Is there anything? No. If I want to do one mobile business, if I want to do one shop, open one shop outside, I need huge Rwandan currency, right? And this is the business where zero startup. I will give you 3 guarantees. If you believe me for $250, first we will give you product. That is the guarantee. And it is a zero investment. So what is the difference outside? If you go outside, see this is 1 lakh mobile phone. If I buy outside, what they will give? They will give one mobile and receipt, nothing else. But in industry, if you buy $250 worth products, they will give you product, they will give you receipt, and they will give you beautiful ID and password, where using this ID and password, you can introduce your USA friends, you can introduce your Bangladesh friends, you can introduce your Indian friends, and all East African friends also you can introduce, and like me, weekly $5,000 also you can earn. I can say down the line 1 or 2 years you can also earn. Avuze ngo nyereka business yari hanze iguhesha amahirwe cyangwa 250 bishobora kuguhesha amahirwe kayo 250 bishobora kuguhesha muri iyi kampani hano. Urumva niba ushaka gufungura iduka ricuruza mobile, telefone mobile, niba ushaka gufungura boutique icuruza sinzi biki, nyereka umuntu ushobora gushyiramo igishoro cy'ibihumbi 250, hanyuma akavuga ati hamwe n'ibihumbi 250 nshira muri iyi business cyangwa muri ubucuruzi nzunguka aya ngaya. Jewe niyo nashoboye yitanze urugero, uyu munsi ari gukorera ibihumbi 5 by'amadolari mu cyumweru, simvuze mu kwezi, bize kuri abo gukora mu kimana. Okay, ari gukorera ageze ku bihumbi 5 by'amadolari kandi yatangiye nkamwe ahabwa amakuru nk'ayo muri rwabo uyu munsi. Urumva uyu munsi mu bihumbi 250 usabwa gutanga baguha tugwa product enye, amacupa ne ya product. Urumva bizubwo n'ubuzima ushobora no kuyagurisha ukayagaruza, tukaguha nanone icyo bita virtual office cyangwa ID na password ushobora kudevelopamo business uka-interesa cyangwa ugashishikariza gukora nawe. Umuntu uri muri Amerika, umuntu uri mu Buhinde, umuntu uri muri bihugu byose kampani maze kugeramo kuri magana ku gishoro cya 250 gusa ukabasha kugera naho ngeze uyu munsi. Ibyo bihumbi 5 mu cyumweru ngezeho nawe ubishaka mu gihe kitarenze umwaka ufite ubushake wagerageza. Indus Viva is not an investment business. Rather, what we are investing our precious time. See, outside anyhow we should recommend free of cost, and instead of that we are doing systematically Indus Viva for Ayurveda, and we are making our team to prosper ourselves. And whether you people are serious or not, it doesn't matter, and we will prove here one day it will make a huge impact on Rwandan people. And I do hope that if you have any clarification, you can come to me, you can talk to Thierry, clarify your mind, and go to people and get the business done and create your team. And teamwork means dream work. In the teamwork, in that teamwork, I can do a celebrity diet, and all the way from India. Here also, I'm leading a celebrity diet means you people localize. If you listen us and if you translate these things in your local language, you will be paid in dollars. Yo kubikora niyo president yavuga abantu birirwa bavuga ngo wabikoze byibura bakabishyira umwuga bagahemba. Ibi nabyo nibyo wirirwa gukora nawe urekomanda amaserivisi meza baguhaye, aho urya, aho uhahira, aho uyogosha, hariya hose yewe naho usengera, ariko bo ntibaguhemba. Hano turakubwira tuti wowe ngwino tuguhe ibyiza, nubibona impinduka ukayibonaho ukabisharinga abandi, twe turaguhemba. So niburu ugifite keka mbese kutabona ibintu clear, ushobora kumusanga akagusobanurira. Niba ugifite impungenge ushobora kumusanga ngagusobanurira, ariko iyemeze gukora business, kuko nutiyemeza aravuze ngo niyo mutaba serious mu minsi iri imbere iyi business muri iki gihugu igiye kugumira, igiye kumenyekana muri aka gace.
ubaye uyirimo ufite n'ikirenge cyawe good for you, ariko utayirimo nanone ntabwo uzayibuza kugera aho izagera. If you are a person of doing business ethically, morally, practically, weekly, legally, and this is the business of Indus Viva, I urge and I would like to welcome each and one of you to a beautiful organization so-called Indus Viva Health Sciences Private Limited, East Africa. Thank you very much. This is Rudresh signing off. Bye-bye. Amategeko y'igihugu, amategeko mpuzamahanga ya bizinesi, urumva niba uri umuntu ushaka gukora bizinesi itomoye isobanutse yujuje ubuziranenge, ikwereka mu buryo buri clear n'ukora iki, amafaranga araca muri izi nzira kandi akakugiraho igihe baba bagusezeranyije. Iyi Indus Viva niyo bizinesi yawe. So aravuze ati murakoze, bahaye ikaze muri organization yitwa Indus Viva Health Science. Iyo niko kampani yitwa ku rwego rw'isi, nubwo hano mu Rwanda yitwa ngo ni Indus Viva East Africa Limited. So tubaye ikaze, reka tumwongere amashyi cyane wo kudusangiza ubuhamya bukomeye. So thank you so much sir for the wonderful presentation. That was amazing. Abataje murabona uyu mubare hano nuwo yatubwiye ibyo bita ngo total income amaze gukura muri Indus Viva mu myaka 7 ayimazemo n'aya mafaranga ushyira mu Banyarwanda niba calculatrice yawe ifite imibare myinshi. Jerry, one instruction you have to give all of this, right? Yeah, no. Prospects. Prospects, the majority. Okay. Only 50%. Okay, no, you can do. Okay. Actually, we can right now we can do like a Q&A. Correct. Yes. Okay, reka tukore twakira ibibazo bibiri bitatu ari kuri product, ari kuri business, hanyuma dusoze turi kuri abantu bigire muri gahunda zabo. Tugiye muri Q&A session, navuze ngo uyu mubare mu madolari wongereho amazeru 3 niba uramenya mu Manyarwanda uko bimeze. Sibyo uramenya neza mu birarebe byarije ni miliyoni 636 z'Amanyarwanda n'ibihumbi 900. Agora ibyo miliyoni 636 oya Thierry. Okay, kubigihumbi nawe mukuru. Okay, reka twakira ibibazo turabakiriye. Wandisa sana turabakiriye. Korea mu bihugu ibihe muri Afrika. That's what countries are we in Africa? Rwanda. Twatangiriye mu Rwanda. We only in Rwanda, right? Yes, in Africa right now we only in Rwanda. Ariko ubu turi muri gahunda yo gufungura Kampala Uganda. Then nyuma Kampala tuzatekereza Kongo n'ibindi byose. Ariko muri Afrika bashaka ko icyicaro cya Afrika kiba hano mu Rwanda. Nta kindi gihugu babonye kidafite, bavuze ibintu bizwi bice bitatu: cyubahiriza amategeko, ikindi cy'umutekano, abandi mana umugisha umva, ikindi cya gatatu kiri ruswa free, cyo bita corruption free. Igihugu kidafite corruption cyubahiriza amategeko kandi gifite umutekano umuntu ashobora gushoramo imari. So izo mana dufite cyangwa niyo chance nziko nabusubije Paul. Yes. Ukora se? Of course. Utarataha uce mu biro cyane natwe kashari tugomba kurumanika tuzarukorera cadre hariya hagaragara niwinjira umuntu ubundi nayo mategeko misoro ubwo bita FDA testing product ngo barebe kuko niba ibyo bavuga birimo cyangwa bifasha byose. Yes, the license of operation turayifite ya FDA ari ikigo cya Minisante gipimuziranye. So yes, yes. Nta kibazo business. Of course. The team Rwanda Revenue, they are individuals. Ntabwo tushobora gukora ahantu udutumira abantu hamwe n'abayobozi n'abariya abanyacyubahiro n'abariya tutari registered muri RDB. Ntabwo bishoboka. So to register muri RDB dufite nta kigo nta institution y'u Rwanda tudafite. Karibu n'ubu tw'imisozi. Yes.